arandihira inkoko zanjye zareshatu twororababaga Kalisa arandihira inkoko mudupu araziriha rwose ntazo ni ntazirura nkorikiza ceceka banza vuga hano ntawe uvuga adahawe ijambo niko mama teta ubundi inkoko zawe urashaka ko baziriha gute aho bazirihe amafaranga cyangwa bakugurira izindi aho geze kungi rero mudugudu na Kalisa byo byahindutse ubu Kalisa urandiha ibihumbi mirongo iyo mirongo ine rwose niyarebe angahe inkoko zawe se zateraga amafaranga ariko noneho nimunyumvire mudugudu inkoko zanjye ebyiri zari koroyira n'indi imwe yari isaso zateraga kabiri kabiri uko maze ntari kuzaguramo inka arandiha rwose arandiha rero Kalisa urabizi genda ugurisha isambu ubundi wishyira inkoko z'abandi wariye ariko si ubundi ubujura bwo kw'inkoko wabuzanye gu umva inkoko ndazishyura ariko nawe arabanza yishyura amafaranga naguze imbuto abahinzi nahingishaga abahinzi batanu bose buri wese ibihumbi cumi cumi n'imbuto naguze n'amafumbire byose hamwe n'ibihumbi ijana na mirongo irindwi na bitanu na magana atanu mirongo itanu n'atanu oya ibyo ntibikuraho ko urandiye inkoko zawe none se ahantu zonye ibyo byari gutuma uzifata ukazibagukana zibya wenyine wagisambura mujye mureka imitwe uranyishyura umva tugende ntabwo ibintu nabyemera byo kwa mudugudu ikibazo aho gikemukira rwose umugore urara akanambaye ipantaro y'ikoboyi koko tugende ugira ngo hari ikibazo mfite kuvuga abanyarwanda wagira ngo ashatse udakuze ariko sheri ni ukuri ko imana ibaho ibyo ntabwo ari ngombwa gusa nubwo mujye kwa mudugudu ngiye kugira ngo tubashe twabikemura tujye kugeza mu rugo si wowe wabitangiye tugende nshaka amatiku ashire uyu munsi byose birangire tugende badukiranire rwose byose birangire ok sheri ni ibyo ngibyo ushatse ntacyo reka tugende tugere ariko ingaruka zava muri ibintu wa mugore we uzaziringire ngewe ntabwo uzamuhari abajene bareba umugabo nyaramukado tugende si wowe wabizanye mva nanjye ugomba kubanza ukanyishyura amafaranga natanze ku bakozi nahingishaga abakozi batanu buri wese ibihumbi cumi cumi kandi nashyizemo ifumbire nanatanga imbuto byose yamurariha ibihumbi ijana na mirongo ine n'umunani na magana atanu mirongo itanu na bitanu gitaha cya rugira ku nkoko eshatu gusa oya n'ibyo biro ntizabipima kari oya urandika rwose na mudugudu byumve Kalisa arariha inkoko zawe muzi n'ikindi mugende muzagaruka hano mufite ibimenyetso n'abagabo ibimenyetso ndabifite umugabo wanjye ni fake niyo mpamvu abasi kandi baturutse niyo mpamvu urabona ko abantu bari kubaho imyaka myinshi ushaka gatanya uyu mugore dushakana bari baramuhaye kontra y'umwaka umwe none uwo mwaka bararangiye ashaka ibintu byose bita birangira mbega urugo nana namwe nimutubwire ibyanjye ayiga abakobwa mwakobwa niko mukobwa ngurara niko buri niba utazi icyakuzanye usubire iwanyu si uko zubakwa ariko wowe wabaye ute wagira reka guha uru rutazi n'uwapfuye dore mbese ngo ngo iki wajya reka kwigira umwana ibyo se ni natubwire niko madamu ku icyonga k'umugabo wibakira ubwo kandi mwarashakanye aya rwose nababwire mudugu nababwire niba hari undi muntu wundi yabonye uza agakora inshingano z'urugo mu rugo rwanjye aye numvireho ariko muyobo nawe nyumvire umugabo urara uvugira kuri telefone ari kuvugana n'undi mukobwa akaza mu buriri saa saba z'ijoro rwose ari njye namwica ntiyankira ariko abagore mwabaye gute si wowe mu kanya wavuga ngo nareke kwigira umwana kare nawe unyumvire ni ukuri ko imana ari amateta mu nyumvire njyewe niba nta ntashyi wanjye uyu mugore akanyakiriza imirimo akanyakiriza intonganya uzi ko abantu bagira ngo bamutoreye gutongana bimurangiyemo umuti namwe munyumvire mwo akabyarana ntarakara se umugabo unyara mu kadobo usigaye uretse kunteza abantu ko ayo mabanga yo ku kibazo mu bantu ahangaha oya reka bivuge so uje uvuga ngo urambire umugore wawe kandi akasakumva gukora none se niba umugabo agira ubwoba ibyo byatuma utamuherekeza kugeza ubwo urara niko buye oya ibyo ntabwo ari byo rwose urara niko buye ako madamu wazajya utuza
Uwoye ibintu wabyihangatse. Mbaye ibara rirose ni kweri. Ejo bundi ushatse umwana w'abandi, ejo mu gitondo aka kanya utangiye kumucikira. Aka ingozi ubu mwabaye muteko. Ariko ibi ni ibiki? Nimba waruzi kufite undi, iyo urekira umwana w'abandi wabo ntuzi kwirirwa umutera agahinda. None se ibiki? Njye nanga imico y'ubura. Ariko mureka tubwire. Uzi ko ushobora gusanga afite impamvu zumvikana. None iyi suri iriho hano ntagari yawe. Ariko rero mwabantu mwe, mureke mbabwire. Sibyo? Aya mafoto ari ahangaha ntayanjye pe, simbi hakana. Uvuga iki? Ariko ubundi abagabo mwabaye gute kweri? Ariko mureka tubwire. Data tubwire impamvu mu cinyo. Oya mwe mureke mbabwire. Namwe mu Karisa nawe rwose mama teta. Uriya mukobwa mwawe ugiye mu ifoto. Uriya ni boss wanjye. Nari ndimo mpahereza ikintu, ndimo mpahereza raporo y'akazi. Uriya mukobwa wundi uri mu ifoto mwabanye mo hariye. Uriya ni umukobwa dukorana. Twari duhuye, dutashye, turi mu nzira. Sinyamenye ko uyu mugore wanjye nashatse uyu nguyu. Yayohereje abantu bo kugira gute bo kumfotora. Namwe munyumvire mwa bantu. None se muyo. Nawe mama teta, nawe kari. Mumbabariye mumbwire ko umutsezere mu kazi kubona ngari aya mafoto kandi nisobanuye mu kumva kuri kwayo kose kuko. None se ibyo kunyara mu kadobo ibyo urabivuga he? Ha, umuntu w'umugabo? Ha, abagabo baragwira. Ariko rwose, nese madame, iyo abana bagiye hanze, ninde ubaherekeza? Muyobo wahora ni nyine ni njyewe ubaherekeza kigasigara kiryamye. None se madame, nimba ari uko bimeze, umugabo wagiye umuherekeza. Kumira kabaho ye, abagore twagorwa. Ngo bagire ngo. None se wowe nimba nta makosa ufite, waje hano gukora iki? Ntabwo waje kuburana. Okay, nabyemera nzajya muherekeza. Umva nawe da, ko se yabyanga. Mureke mbabwire. None se kugeza kumperekeza umunsi umwe. Yamara kumperekeza akangeza hanze agahita kinga akambwira ngo ningume hanze. Ubwoba ngo bubanze bushire ngo sinzongere kujya nyara mu kado. Ko yambwiye. Umva rero wa mugore we. Niba ari uko bimeze, amakosa yaba ari ayawe rwose. Wakagiye umuherekeza wenda ugogoba bwazashi. Nambabarire, ariko ansezeranye ko atazongera nyine kubikorera mu kadobo, nanjye nzajya mwerekeza. Gashami nari nabikubwiye no kuva kare ngo ntitureke ngo ntituze kwiteza abantu ba mudugudu n'aba ngaba mu mateta n'amagambo yabo wayabonye ngo ubu ngubu uzasanga karitsiye yose yabimenye. Ni ukuri kwimana do basi ngiye reka ngusezeranye, ninongera kubikora. Ariko nyine nawe akantu ko kunkingirana hanze ngo nshire ubwoba ntabwo ari keza. Ariko ni ukuri kwimana ntabwo nzongera kujya mbikora pe, ntabwo nzongera kujya nyara mu kado. Ok, ndumva byumvikana. Badahari ikindi kibazo ufite? Ahubwo se nyine umugore wanjye ko twiyunze, aba ngabo barimo barapfa ikimuyobo. Ok, noneho mutahe.